Uyu mugabo yavuye mu mubabaro ukomeye ubwo mama we atabashaga kubyara, mukeba we amuseka amubwira amagambo atari meza, muri uwo mubabaro rero havamo umwana wabaye umugabo, aba umucamanza, aba umuyobozi wa mbere wabayeho wayoboye Isiraheli. Ikindi kintu gikomeye, niwe mugabo wimitse abami ba mbere babayeho bo muri Isiraheli, kandi igikomeye muri ibyo niwe waje kwimika umwami waje gukomokwaho ubwami butazashira buzahoraho iteka ryose. Shalom shalom, nongeye kubasuhuza mbaha ikaze mu kiganiro mukomeje gukunda muri benshi, aho tuvuga ku banyabigwi, abantu bagiye bakora ibintu bikomeye babikoreshejwe n'Imana, ndetse no muri iki gihe cyacu ibyo bakoze bikaba bikidutangaza. Turakomeje rero, twagiye no ku munyabigwi wa munani. Ntimucikwe, nge tugiye kubana ko mumaze kubimenyera, ndi Wisdom. Nuko Uwiteka abaza Samweli ati, uzageza he kurira Sawuli? Ati, ahubwo gira bwangu ngiraho ngutuma, kuko mu muryango wa Yesaya nabonyemo uw'umutima wanjye wishimira. Noneho rero Samweli abaza Imana ati, se Sawuli naramuka abyumvise ko untumye kugira undi muntu nimika, ntazanyica? Imana iramubwira ati, wowe uzafate inyana y'ishashi, ugende nk'ugiye gutamba igitambo, nugerayo njye nzakwereka uwo uzansukiraho amavuta. Samweli rero abigenza atyo. Ageze mu mudugudu bahinda umushyitsi, baramubaza ati, se ni amahoro ko mutugendereye? Aravuga ati, ni amahoro, nzanywe no gutamba igitambo. Yeza Yesayi n'abahungu be bajyana gutamba igitambo. Ngo bagende, agera aho yari yitegeye Eliyabu nawe n'umuhungu wa Yesaya. Aravuga ati, ibyo ari byo byose ni uyu nguyu, bitewe n'uburyo mureba, ni uyu nguyu Imana ishaka ko nimika agasimbura Sawuli. Akibitekereza, Imana iramubwira ati, nturebe mu maso he cyangwa ikirere cye ko ari kirekire, namugaye, kuko Uwiteka we ntareba nkatwe uko abantu twe tureba. Kuko twe abantu twirebera ubwiza bugaragara inyuma ku maso, ntiturebe ku mutima, kandi Uwiteka areba ku mutima. Rero nicyo gituma yahise abuza Samweli, aramubwira ati, nturebe Eliyabu ngo wibwire ko ubwo ari mwiza, afite igihagararo kirekire, ari umusore w'ibigango, ari we nshaka kunyimikira. Ati, wowe namugaye, si uwo nshaka. Nuko rero Yesaya arongera ahamagara undi mwana mu bana be witwaga Aminadabu. Samweli amubonye aravuga ati, si uyu rwose, ntabwo ari uyu nguyu ndi buze gusukaho amavuta, kuko Uwiteka nawe ntiyamushimye. Yesaya arongera azana Shamu. Samweli nawe aravuga ati, si uyu, Uwiteka ntiyamushimye. Nuko Yesaya amumurikira abahungu be uko bagera kuri 7. Samweli abwira Yesaya ati, aba si bo Uwiteka yatoranyije. Nuko Samweli asa nk'uyose ko mbona abana bose nta n'umwe urimo Imana yashimye, bimeze biti? Ahita abaza Yesaya atari ko abana ufite ni aba ngaba mbona hano gusa? Nuko Yesaya aramubwira ati, rero abo ubona hano nyine nibo basore, ubona ko ari abasore umuntu yapresenta yakwerekana, ariko hari akandi kamwe kaba mu ntama kaba kagiye kuragira, ubu ko ntigahari, niwe muhererezi wanjye. Samweli ngo abyumve, ahita abwira Yesaya ati, ahubwo ni mumutumire na bwangu, kuko ntituri buze kurya ataraza. Nuko rero ngo ahagere aramubona, yari umusore w'inzobe ufite uburanga w'igikundiro. Arahaguruka, Uwiteka aramubwira ati, haguruka umusukweho amavuta, ni uwo nguwo nakubwiraga.
Nuko rero Samweli aherako yenda ihembe ry'amavuta amusukiraho imbere ya bakuru be bose, bayasuka kuri uwo mwana w'umuhererezi wa Yesaya. Uhereye rero uwo munsi umwuka w'Uwiteka akageza kuri uwo mwana ari we Dawidi, Imana ikabana nawe. Muri icyo gihe rero umwuka w'Uwiteka yari yaravuye kuri Sawuli, umwuka mubi ukajya umutera ukamubuza amahoro, ukamuhagarika umutima akabura amahoro. Abagaragu be baramubwira ati rero dore umwuka mubi uva ku Mana ni wo ugutera ukaguhagarika umutima. Ati none rero databuja tegeka abagaragu bawe bakuri imbere bakuzanira umucuranzi w'umuhanga ajya aza acurange, umwuka mubi uva ku Mana nuza agucurangire ukire. Nuko Sawuli iyo nama arayishima, aravuga ati noneho rero nimunshakire umuntu uzi gucuranga neza w'umuhanga mumunzanire. Umwe mu bagaragu be rero aramubwira ati njyewe nabonye umuhungu wa Yesaya w'i Betelehemu, ni umucuranzi kandi w'umuhanga, ni umugabo w'imbaraga n'intwari kandi n'indwanyi, kandi aritonda muri byo byose avuga aritonda, ni umuntu w'igikundiro kandi Uwiteka abana nawe. Nuko rero Sawuli atuma uwo mukozi amubwira ati genda umunzanire. Nuko yo kugera kwa Yesaya baramubwira bati turashaka ka gahungu ka Dawidi kajya karagira intama, ngo umwami aramukeneye. Muri icyo gihe yari amaze kuba umusore. Nuko rero Dawidi baramujyana kwa Sawuli, bakimugeza kwa Sawuli ngo Sawuli amubone aramukunda cyane, amugira umutwaza intwaro. Nuko rero Sawuli ahita atuma kuri se Yesaya ati ngusabye Dawidi ngo ajye ankorera, antonnyeho rwose. Nuko rero umwuka mubi uva ku Mana watera Sawuli, Dawidi yacuranga, umwuka mubi ugashira, Sawuli akoroherwa. Nuko rero igihe kimwe Abafilisitiya batera Abisiraheli mu kurwana. Nuko ngo buke rero ku rugerero habonekamo mu Bafilisitiya intwari yitwaga Goliyati w'i Gati. Yari muremure cyane, yambaye yikwije, yambaye ingofero y'imiringa mu mutwe, yambaye ikoti riboheshejwe iminyururu, ku maguru rero yambaye ibyuma bikingira imirundi. Nuko rero araza ahagarara akomera ingabo z'Abisiraheli. Nuko arababwira ati ariko kuza kuremera urugamba aha mwabitewe n'iki? Mbese sindi Umufilisitiya namwe mukaba muri abagaragu ba Sawuli? Ngaho nimwihitemo umugabo aze hano turwane, naramuka nsinze akabasha kundwanya akanyica, tuzaba abagaragu banyu. Ariko nimunesha nkamwica, nimwe muzaba abagaragu bacu mukadukorera. Uwo Mufilisitiya arongera aravuga ati rwose nsuzuguye ingabo z'Abisiraheli, uko mbareba aho mwese nta n'umwe wabasha kumpangara. Ngaho nimugire uwo muzana turebe ko yabasha guhangara kurwana nanjye. Abisiraheli rero bumvise amagambo y'uwo Mufilisitiya na Sawuli bariheba, baratinya cyane. Ubwo rero hagati aho Dawidi we yakomeje kujya acurangira Sawuli, agakomeza no kuragira intama za se. Nuko rero na wa Mufilisitiya akomeza kugenda abwira Abisiraheli ayo magambo yo kubaca intege, avuga ko yabasuzuguye nta n'ushobora kumuhangara. Nuko Dawidi rero ise aramutuma ati genda ujye kureba bakuru bawe ku rugamba uko bameze unabagemurire. Arazinduka rero mu gitondo asigira umwungeri intama ze, arangije aragenda ngo agere ku rugamba, afata umutwaro yari afite awurindisha umurinzi wari uri aho, arirukanka ajya kureba bakuru be ngo abaramutse ababaze n'amakuru. Mu gihe rero bari barimo baganira, ya ntwari y'Abafilisitiya ya yindi twavuze Goliyati irongera isubiramo ati suzuguye ingabo z'Abisiraheli, nihagire uwumva afite imbaraga nahaguruka aze turwane, nabasha kunyica tuzabakorera, nimwica muzaba abagaragu bacu. Ngo muri rero iyo Goliyati akivuga ayo magambo, iyo ingabo z'Abisiraheli zamubonaga zashyaga ubwoba. Nuko rero amaze kuvuga ayo magambo Dawidi ayumvise, havamo umugabo umwe mu Bisiraheli aravuga ati ntimurebe uriya mugabo uri hariya utinyuka gutukisha ubwoko bw'Imana?
nihagira umuntu ubasha kumurwanya akamutsinda, umwami azamugororera kandi azaha inzu ya se amahoro, ndetse umwami yavuze ko azanamushyingira umukobwa we. Ngo Dawidi rero abite mu gutwi, arabegera arababazabaza abantu bari bari aho, ati harya umuntu uzica uriya Mufilisitiya agakura igitutsi kuri Isiraheli bazamugororera bate? Ati mbese ubundi uwo Mufilisitiya utarakebwe utinyuka gusuzugura ingabo z'Imana ihoraho ubundi ni muntu ki? Nuko rero bamusubiriramo ibyo umwami yavuze ko azagororera umuntu uzabasha kwica uwo Mufilisitiya. Eliyabu rero ngo yumve Dawidi arimo abaza ayo makuru, haze amushibura atari ku bundi ubwo uri aho ngaho Mariki, bwa butama bwawe wabusigiye nde mu butayu? Nzi ubwibone bwawe n'agasuzuguro ko mu mutima wawe, kuko wazanywe no kureba intambara. Nuko urumva yarimo amubwira nabi, Dawidi nawe aramusubiza ati mbese ngize nde? Aho nta yindi mpamvu yaba iguteye kumbwira ayo magambo yose? Dawidi amutera umugongo, akomeza kwibariza amakuru y'umuntu uri buramuke yishe Umufilisiti icyo bamukorera. Nuko rero abantu bamwe bumvishe Dawidi akomeje kubaza iby'uwo Mufilisitiya, baragenda babimenyesha Sawuli. Sawuli rero abyumvise aramutumira. Nuko rero Dawidi ajya kwa Sawuli. Dawidi rero ageze yambwiye ati umva nkubwire mwami nyir'icyubahiro, ntihagire umuntu ukurwa umutima n'uriya muntu. Njyewe umugaragu wawe ngiye kurwana n'uriya Mufilisitiya. Sawuli yitegereza uwo mwana, urumva arakiri umusore mutoya. Sawuli aramubwira ati erega mwana we, wa musore we Dawidi, ntago watera uriya Mufilisitiya ngo umurwanye, kuko uracyari umusore w'umugenda, kandi we ni umugabo wamenyereye intambara, umenyereye kurwana uhereye mu busore bwe. Nuko Dawidi aramwumva umwami. Dawidi araje abwira umwami ati ariko rero umwami, nubwo ubona ko ndi umusore w'umugenda, iyo hari ibyo njya nkora abantu batabasha kubona. Umwami ati ni nk'ibiki? Ambwira ati njyewe Dawidi umugaragu wawe naragiraga intama za data, iyo zaterwaga n'intare cyangwa idubu, zigakura umwana w'intama mu mukumbi, narahubukaga nkayikubita nkayiyambura, nkayikura mu kanwa kayo, yaramuka imvumbukanye nkayicakira akanwa kayo, nkayivutagura nkayica. None ubwo umugaragu wawe yishe intare n'idubu, uwo Mufilisitiya utarakebwe ntazapfa nk'imwe muri zo, kuko yasuzuguye ingabo z'Imana ihoraho? Dawidi arongera abwira umwami ati Uwiteka wandokoye mu nzara z'intare n'idubu azankiza no mu maboko y'uwo Mufilisitiya. Haleluya, amen. Urumva yarafite ukwizera ko abandi batabashaga kubona, aho bari bihebye batewe ubwoba n'Umufilisitiya, yari we muremure uhagaze muri bo, abandi bose akabarebera hasi, akaba ari umugabo koko wamenyereye intambara uteye ubwoba. Ariko Dawidi mu maso ye yamureba akabona intare n'idubu biramuruta, ko ari byo byari bikomeye kuruta uwo Mufilisitiya, kuko atakebwe, kuko yatinyutse guhangara ingabo z'Imana ihoraho. Uko rero niko kwizera tugomba kugira, nubwo ibibazo byaba bihari ubirebesha amaso ko bihari, ukareba kure yabyo ukabona gutabarwa, ukareba kure yabyo ukabona imbaraga z'Imana, ukabona ko gutabarwa kuriho. Uko niko tubasha kunesha ibitugerageza, uko niko Dawidi Imana yamuhaye amaso abandi batareba. Ingabo z'Abisirayeli zose zarebaga Goliyati zikagira ubwoba, zikumva zatsinzwe, zikabona zigiye kuba baretwa, ariko Dawidi we yamureba akamubona nk'akantu kari hasi, akamubona nko guhumbya, kumukuraho ko ari guhumbya no guhumbura, ariko abandi bikabatera ubwoba. Nuko rero Sawuli amaze kumva ibyo Dawidi yamubwiraga byose, aravuga ati rero wa mwana we, ndabona wamara amaje, ngaho genda Uwiteka abane nawe. Nuko rero Sawuli afata imyambaro y'urugamba ayambika Dawidi, amushyiramo n'ingofero y'umuringa,
ku mutwe amwambika ikoti riboheshejwe iminyururu. Dawidi aherako yambara inkota ku myambaro ye. Agerageje gutera intambwe birananirana kuko byari ubwa mbere bimurusha intege. Dawidi abwira Sawuli ati rero simbasha kugenda rwose, ibi byo simbishoboye, ntabwo mbimenyereye. Nuko aherako yikuramo iyo myambaro yifatira inkoni ye arigendera, arayitwaza. Ngo agere imbere rero yitoranyiriza amabuye meza 5 mu kagezi, ahashyira mu ruhago rwe rw'imvumba y'abashumba. Nuko rero yari afite umuhumetso mu ntoki, nuko yegera wa Mufilisitiya. Umufilisitiya nawe rero araza asatira Dawidi. Umufilisitiya ngo agere imbere akebaguza arebe uwo bagiye kurwana, harabutswe Dawidi aramusuzugura ko yari umusore w'umugenda w'inzobe w'uburanga. Nuko Umufilisitiya abaza Dawidi ati ko unteranye inkoni, mbese ugira ngo ndimbwa? Umufilisitiya aherako akwena Dawidi mu izina ry'Imana ye. Umufilisitiya abwira Dawidi ati ngwino nkubagire ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba, bwanyumvira. Dawidi abwira Umufilisitiya ati wanteranye inkoni, icumu n'agacumu, ariko ngiye nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isiraheli wasuzuguye. Haleluya! Uyu munsi Uwiteka arakungabiza nkwice nguce igihanga, kandi ndagaburira ibisiga byo mu kirere, inyama n'inyamaswa z'inkazi zo mu ishyamba, intumbi z'ingabo z'Abafilisitiya, kugira ngo abo mu isi yose bamenye ko muri Isiraheli harimo Imana. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Ni ukuri iyi nkuru y'uyu mugabo ni umugabo ufite ishyaka n'umuhate wo gukorera ubwami bw'Imana. Urumva undi yamuteye yiteguye nk'umuntu ugiye ku rugamba, anamubonye koko aranamusuzugura. Undi nawe aramubwira ati wanteranye icumu n'uducumu n'agacumu, ariko njye nguteye mu izina ry'Imana wasuzuguye. Ni ukuri Imana yo mu ijuru, reka ibintu byari byarigeze Goliyati mu buzima bwawe, ibyari byarabaye Goliyati mu buzima bwanjye, Imana ibikureho mu izina rya Yesu, ngo kugira ngo bamenye ko muri Isiraheli harimo Imana, kugira ngo bamenye ko muri wowe harimo Imana, kugira ngo bamenye ko muri njyewe harimo Imana. Imana ishimwe. Nuko rero inkuru yacu irakomeje. Noneho akandi kantu Dawidi yamubwiye, we yaramubwiye ngo niwe ari bwica mu bagira ibisiga. Dawidi aramubwira ati ngewe uyu munsi igihanga cyawe ndagica, intumbi z'Abafilisitiya nzigaburira ibisiga byo mu kirere. Nuvuga ngo sindi bukwice wenyine, ndakwicana n'Abafilisitiya. Haleluya! Ni ukuri Imana yo mu ijuru iduhe kwizera kuduhesha amaso areba ibyo mu mwuka, amaso yacu arenga ibibazo n'intambara turi gucamo, turebe imbaraga z'Imana. Nuko rero uwo Mufilisitiya ahaza agira ngo ahure na Dawidi. Dawidi nawe agenda yihuta yerekera mu ngabo z'Abafilisitiya, akora mu mvumba ye akuramo ibuye. Nuko rero amukubita ryabuye mu mahanga, undi nawe agwa yubamye. Muri kwa kugwa kubamye urumva abanza guca bugufi. Dawidi nawe arirukanka, kandi icyo gihe nta n'inkota yari afite, ahubwo afata ya nkota y'Umufilisitiya ayimucisha igihanga. Nuko ngo Abafilisitiya babone ko intwari yabo yapfuye. Nuko rero Abisiraheli n'Abayuda barahaguruka birukankana Abafilisitiya barabica, kuko Abafilisitiya bari bamaze kugira ubwoba, kuko icyo bari bishingikirijeho cyari kitakiriho. Bagira ubwoba, ingabo z'Abisiraheli ziraza zirabica.
uwo munsi abisiraheli batsinda abafilisitiya ku bwa Dawidi wahagurutse agahagarara agahamya Imana mu gihe abandi byari byabananiye. Nuko Dawidi rero ngo atabaruka ajyanye igihanga cy'umufilisitiya bamushyira umwami. Sawuli aramubaza ati harya uri mwene nde wa muhungu we? Ibaze ko babanaga amucurangira atibuka se yaramwibagiwe, ariko umunsi yarakoze ikintu cyananiye abandi, cyakuye umwami umutima. Aramubaza ati ariko ubundi harya wowe uri mwene nde? Dawidi aramusubiza ati ndi umwana w'umugaragu wawe Yesaya w'i Betelehemu. Urumva, uwo munsi yongera kwivuga. Reka rero uyu munsi ikintu cyari kiguhagaze imbere, icyo kintu gituma Imana yawe itavugwa, gituma utibukwa, gituma ushyirwa inyuma, gikurweho mu izina rya Yesu. Uyu munsi bavuga Imana yawe, uyu munsi babone Imana yawe. Reka iyi nkuru duse nk'abayisubikira aha. Ese ko Samweli amaze kwimika Dawidi, ubwo bwami buzahoraho iteka ryose buzava hehe? Bizagenda gute? Ni mu kiganiro kizakurikiraho.